niriwe neza nkuko mubibona hano dufite ama router abiri harimo iyi linksys 1200 ndetse uburyo imeze muri kuyibona hano hantu h'umuhondo aba ariho haba ari hajya internet umugozi wa internet ubwo ni RG45 hano guhera kuri rimwe kugeza kuri kane aba ariho hajya hasaplayinga ubwo ni nka output ivuye kuri internet iyi ngiyi ni power switch iyi ngiyi aka kabuto kari hano k'ubururu akaba ari ako kuresetinga na noti ntabwo sora ari ukuresetinga ahubwo ni WPS mu gihe wegeranye na router none ngiyi akaba ari iyo kuzimya no gucana dufite n'ingi ya Nokia nizo turaza kuba twifashisha muri tutorial series za networking tuzagenda tureba murayibona ko iyi ngiyi ni Nokia nayo ifite ibintu bigiye bitandukanye so mwana ko tugeze gutya hari ibyo ushobora kubona ifitemo ports za USB ebyiri arizo dushobora gufasha mu gusharinga with printers n'ibindi tukageramo LAN 1 kugeza kuri LAN 4 arizo dushobora gutanga internet iyi ngiyi banayikoresha kuri fiber optics hano inyuma dufiteho agace ka fiber optics ni uko nguko iba imeze hano iyi niyo bashyiraho kuri fiber optics ikindi kintu turi kujya tubanze turebe ama configuration yayo ukuntu aba ameze ukuntu ushobora gukonfigura zino router mu buryo bugiye butandukanye nk'umu IT mu gihe wenda uri gustakinga nk'ahantu runaka uburyo ushobora kugenda ukemuramo ibibazo ikindi dufite iyo bita CNET ni kampani ndatekereza ariko iyi yitwa power switch iyi power switch ifite ubushobozi bwo kuba yakakira ama VLAN hano ko dufitemo home VLAN ifite A na B tukageramo ikaba yakorana n'ama trunk ikindi ikaba yakakira port 16 nk'uko mubibona iyi ngiyi icometse kuri port 13 so uraza urebe no ku itara rya 13 ko riri kwaka uyu mugozi dufite hano uri kuva direct kuri iyi switch uzamuka ujya kuri iyi router so iyi router yacu nayo ishobora kwakira port enye nk'uko muri kubona iyi cover iyi iteka ryose buri router iba ifite ahantu ho kuyiresetingira ndetse ikanagira n'uburyo ikoze so murabona yuko dushyizeho iyi router ihita ikwereka IP address zayo ndetse ikakwereka n'igihe yakorewe ikakwereka ibintu byose ukuntu igiye ikoze ndetse n'amazina yayo